Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe mbahaye ikaze mwese aho mwaba muherereye mushobora kuba muri hanze y'u Rwanda abandi muri mu gihugu cy'u Rwanda mu ntara zitandukanye mu burasirazuba aho ni za Kibungo ndetse na za Kabarondo na za Rusumo ukamanuka gato ukerekeza mu Mutara ndizera ko mwese abari mu Mutara aho ngaho zakira mu ruzi ndetse na za Kabarori mwese muduka kurikirana hari benshi bari za Karangazi na Matimba ndetse na Kagitumba bakunda kutubwira ngo bakurikirana amakuru yacu gatanu kuri gatanu mbahaye ikaze rero nimuze tubane muri aya makuru atari hivumbi noneho ubundi twumva ku isi ihagaze mbariza mugenzi wawe uti ariko we wumva yahe makuru ni iyihe televiziyo wumva ha makuru atari hivumbi ni iyihe niba bagutuburira bakaba bataguha amakuru nkuko ubyifuza cyangwa se ukaba yashidikanya yaho ntugira handi hantu ujya wageze kuri Rwanda Paparazzi TV nta handi hantu uzabona makuru akubwira uko ibintu bimeze atari hano iwacu kanda subscribe noneho ubundi twigendere tujye muri leta z'ubumwe za Amerika ngo benshi baradukurikirana za Ohio ndetse na za Dayton ugakomeza muri Miami Chicago na za New York abanyarwanda muri ibyo bice ndetse mudukurikirana gatanu kuri gatanu mwamwe mbahaye ikaze muri Canada yewe mumeze mute muze tubane mu makuru atari hivumbi mbahaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV yewe ndihuse cyane ndabirukankanye reka tugende reka twihute cyane dusimbukire gato muri leta z'ubumwe za Amerika turahava tugaruka muri Ukraine tubanze tureba amakuru ahari muri leta z'ubumwe za Amerika uyu yitwa Antonio Guterres yahamagaje vuba cyane igitaraganya ambasaderi w'u Burusiya muri ONU aramuhamagaye vuba cyane kugira ngo aze agire ibyo asobanura ndetse amubwira yuko atagomba no gutinda aze byihuse cyane hariho ibyo agomba gusubiza ONU mu nama bagiye kugirana nawe ndetse mu byo bagiye kuganiraho harimo bimwe mu byerekeranye na bombe za kubiswe mu cyicaro bari barimo kuganiriramo mu gihugu cya Ukraine ahantu hitwa Champagne hari intumwa za ONU zari zirimo zirahakorera inama yo kwiga ikibazo cya za polisize ariko ingabo z'Abarusiya zihita zikubitamo ikintu cyitwa amamizayiro abantu bakaba 50 bavamo bakomeretse babiri baranapfa ibi ngibi birashoboka ko ari byo bimwe Antonio Guterres ashobora kuba agiye kugago ari byo yahamagarije uyu ambasaderi w'u Burusiya muri ONU kugira ngo aze agire ibyo bamuhataho ibibazo bimwe na bimwe agire ibyo yashobora gusubiza ndetse ibi ngibi Antonio Guterres akimara kumva yuko hano muri Champagne muri Ukraine hamaze kuraswa ndetse akaba kubita amamizayiro ngo ni inama igahita ihagarikwa igitaraganya ibi ngibi byamutaye kure ndetse bituma asa n'unyeganyeza umutwe yibaza abantu babikoze ni bande amakuru yabashije kumugeraho ngo nuko bamubwiye ko ari ingabo z'Abarusiya zarashe muri uyu mujyi ngo ndetse ngo si iki gitero gusa zahagabye ngo yabwiwe yuko n'ubundi bari bamaze kuharasa andi mabombe yaguye kuri za gari ya moshi aya ni amakuru mbega Antonio Guterres yari yabwiwe noneho biba ngombwa yuko yibaza n'ikintu cyahise gihagarika inama yigaga ku kibazo cya za polizizi ati ibingibi ni n'agasuzuguro reka mpamagara uyu ambasaderi w'u Burusiya aze vuba na bwangu aze adusobanurire ukuntu batagira ikinyabupfura bakanatinyuka no kuba bakubita mu mujyi urimo kuberamo inama ya ONU kugeza ubu ni utegerejwe kugira ngo aganire na Antonio Guterres nibiza kuvamo byanze bikunze turaza kubimenya nimbimenya byanze bikunze aya makuru ndaza kuyabazanira kuko murabizi ko ntajya mbatindira kereka ibyanciyeho nibyo ntabasha kuvuga ariko ibyo nabonye mba ngomba guhita mbizana vuba na bwangu reka twirukanke rero tujye mu kibuga cy'imirwano
muri Ukraine. Mu kibuga cy'imirwano muri Ukraine haravugwa abagabo batatu bafatiwe mu ruganda rwa za poliziziya urunguru rwa nuclear power plant. Abagabo batatu bafatiwemo basanzwe ari abanya Ukraine kandi bakora muri runo ruganda, bakaba ari Bamaneko bari basanzwe bakora muri uru ruganda ariko ari Bamaneko, ndetse bibera muri runo ruganda byose uko byakabaye bikaba byamenyekanaga za Kiev ndetse na handi. Aba bagabo batatu batawe muri yombi n'ingabo z'Abarusiya, barabashinja kuba bafataga amafoto y'ibibera kuri ruriya ruganda, ndetse rimwe na rimwe harimo n'aya amafoto yandi aho bagiye barasa, aho bagendaga bakubita amabombe hanze y'uruganda n'imbere mu ruganda, ndetse aya mafoto yose akaba yoherezwaga ingabo z'Abarusiya ngo zikaba zayoberwaga uburyo aya mafoto yageraga hanze. Kumbe na abakoramo batatu nibo bafataga aya mafoto ndetse na za information zose z'Abarusiya, ibyo bakoreramo byose bakagenda babiripotinga. Nabo kubwabo ngo bibazaga amakuru, ngo nabo Abarusiya nabo ubwabo bibazaga amakuru ava muri uru ruganda ngo haturuka bikabayobera. Ariko kandi aho bafatiye aba bagabo basanze aribo kuva Abarusiya bagera muri uru ruganda, basanze aribo batangaga amakuru kuri buri kintu ndetse no mu binyamakuru, dore ko bana basanganye na information z'ibinyamakuru bitandukanye nka BBC ndetse na Global ndetse na The Reasons na New York Times. Ni binyamakuru byinshi cyane babasanganye information, bafite ahantu bajyaga bacisha amafoto ndetse bafata n'amajwi, bakifata n'amajwi bakajya banayohereza rimwe na rimwe bayoherereza ibi binyamakuru. Abarusi ubwo babafataga ndetse kugeza ubu bahise babafata babohereza i Moscow, ntabwo bigeze bashaka no kubagumana muri Zaporizhia cyangwa muri Ukraine, bahise baboherereza i Moscow. Kugura yumva bagiye kubakubita ikintu cyitwa inkoni kunda, bakubita ku kibuno, bakubita handi ahantu hose hababaza kugira ngo babashe babakuremo neza amagambo. Nta bintu byo guca ku ruhande ngo cyangwa barababembereza, murabyumva ubwo igiti kiraza kuba kivuga ku mubiri wabo ahariho hose. Bakimara gutabwa muri yombi, bagenzi babo bakora mu ruganda bakusanzwe bakorana nabo bagerageje gushaka kwigaragambya. Abarusiya bababwira ko bibeshye gato bakanigaragambya ko barusita banabica, bahitamo kuhita babihagarikira aho ngaho. Ariko abanya Ukraine kenshi ububona ko basa n'aba bashaka kurwana ishyaka, bashatse kwigaragambya uruganda bashaka kurusohokamo. Kugeza ubwo ingabo z'Abarusiya zahagaze hafi naho basohokera, barababwira mwibeshye gato mukanasohoka turabaturi sana mikino. Ibintu bitangaje cyane, kandi uko kwivumbagatanya ndetse n'umwiryane uri muri uru ruganda bivuga ko bishobora kuba byaratewe n'ubwumvikane buke bw'abakozi bari muri runo ruganda, bamaze igihe kinini batajya bajya gusura imiryango yabo, ndetse ngo bamwe baranapfusha ntibajya bashobora kubasha kujya gushyingura cyangwa kujya gutabara bene wabo, ngo bitewe n'uko ingabo z'aba Rusiya zabafashe bugwate zibabuza kuba bashobora kwideplasa cyangwa kuba bajya mu miryango yabo. Umurusi nawe akavuga ati, ntabwo dushobora gupfa kubarekura, nimwe nzobere z'uru ruganda, munazi neza n'imiriro aho ishobora kuba yoherezwa cyangwa se n'uburyo uru ruganda rukora. Kuva Abarusiya bagera ahangaha nta munsi n'umwe barigera bavuga ngo reka duhembe n'abantu bakora muri runo ruganda. Nta mukozi n'umwe urigera wongera guhembwa kuva aho bafatiye uru ruganda. Abakozi nabo babamo ngo birirwa bibaza ngo amezi kabaye hafi arindwi batabona amafaranga bazahembwa nande, kandi Abarusiya nibo babakoresha ku gatsi. Ntabwo ari ukuvuga ngo hari umushahara runaka babateganyirije. Ibi byose ni ibibazo by'uruhuririkane biri muri uru ruganda rwa Zaporizhia, narwo rumaze kumera nka zahabu cyangwa diyama. Buri muntu wese amaze kurumenya ndetse bamenye yuko ari
barishyushye ku buryo umuntu wese uje mu bice bya Zaporizhzhia yumva afite amatsiko yo kujya kureba uru ruganda bitewe n'ukuntu rumaze kuvugwa cyane mu bitangazamakuru bitandukanye. Rero ndibaza yo ngayo aramwe mu makuru arimo aravugwa cyane aho ngaho muri Ukraine. Tukiri kuri ayo ngayo rero reka nanone nkujyane ho gatoya mu Budage turebe amakuru ahari. Nanone ministre wa finance aho ngaho mu Budage yasohoye itangazo arimo abwira abaturage bo mu Budage ababwira uko byagenda kose basabwe gukoresha gaze neza cyane ndetse bishobotse ntibakayicane mu gihe cy'amasaha abiri yose cyangwa se ngo nk'igice cy'isaha bagerageze bayirondereze ngo kuko ibihe barimo nibagiye kwinjira ni ibihe bikomeye cyane kandi ubukonje bushobora kuzabakoraho kandi ntibabijeje yuko abarusiya bazabahagaze ihagije. Ati jyayo rwose nababwira inama yo gutekereza plan B yo kumuntu mushobora gukoresha iyi gaze kuko byanze bikunze ibihe tugiyemo birakomeye. Kandi ikindi cya kabiri mugomba kumenya nuko mugomba kumenya yuko gaze abarusiya bazidukatiye basigaye baziduha zipimye zibariye ku ntoki. Rero namwe abaturage turabasaba tubashishikaza gukoresha neza gaze kuko nta handi hantu tuzayikura uzaramuka yimaze. Mwe rero mugomba kurondereza mu buryo bushoboka bwose kugira ngo mubashe gusevinga ubuzima bwanyu. Ngayo nguko amakuru murayumvise reka mbajyane mu yandi Uwiteka bagirire neza.